bakunzi ba Ibaba TV5 turabasuje aho muherereye hose, twabateguriye amwe mu makuru agizwe n'ibigwi bitandukanye by'abakinnyi bamaze gusinya mu ikipe ya APR FC. Turagenda tubanyurizaho cyangwa tubabwira ibigwi bya buri mukinnyi umwe ku wundi, akaba ari amakuru dukesha rero Radio Rwanda, Lorenzo Info n'andi henshi atandukanye. Mu bakinnyi batangajwe ejo kuri invitation zagaragajwe zahishuwe na Samuel Karenzi, akaba rero ari abakinnyi batatu abavuzwe ku munsi w'ejo ko bamaze koherezwa invitation narazerekanye, bivuze ngo ni ibintu bya nyabyo, ntabwo ari bya bintu ntabwo ari papirano. Abakinnyi rero batatu, umukinnyi wa mbere ni Tadeo Luanga, akaba ari mediateri w'umugande, akaba rero uyu mugabo yaherukaga muri ekipe ya AS Arta Sorari yo mu gihugu cya Djibouti, yakiranaga na ba Alexandre Song Bilong. Uyu nguyu rero akaba ari mediateri hagati mu kibuga. Uwa kabiri mu buryo bwatunguye abantu cyane, batunguwe no kubona ari umunyezamu burya byaratunguranye kubera ko mu Rwanda ntabwo bisanzwe ko amakipe agura abazamu bo hanze, sirita amakipe akomeye ubundi wari umwanya w'abanyarwanda, abazamu n'abadefanseri. Ariko uyu muzamu aturutse mu gihugu cya Congo Brazza, yitwa Pavel Nzila. Mpamvu aka kantu kagasome neza, ntabwo ari inzira by'inzira, niba ari nazavuga Nzila, yitwa Pavel Nzila, akaba ari umunyezamu rero wo muri Congo Brazzaville, akaba ari umugabo nawe usanzwe ari umuzamu mwiza ukomeye. Undi rero uwa gatatu ni umudefanseri ukomeye cyane, akaba yitwa Ngweni Nasi Kadianga Denis, akaba rero akomoka mu gihugu cya Cameroon, yakiniye amakipe meza ndetse arimo na za Coton Sport Galwa, amakipe meza, ndetse yamaze gusezera muri ekipe yakiniraga yo mu gihugu cya Nigeria bita Rivers United, ekipe ikomeye cyane. Pavel Nzila afite imyaka 28 y'amavuko, akinira ikipe ya Repubulika, akinira ikipe ya Congo Brazzaville, ni na kapiteni w'ikipe yabo ya Shani. Yego, akaba yambara nimero 23 mu mugongo. Ubundi asanzwe akinira ikipe ya AS Toho Otoho ni ikipe ya mbere ikomeye hano mu gihugu cya Congo Brazzaville, ikina Champions League. Akaba ahamagarwa kuva muri 2014 mu ikipe y'igihugu, afite metero 1.85 kuri we. Uyu muzamu logike yo kwa APR izana umuzamu w'umunyamahanga ni iyi ngiyi. Icyita rusange cy'abakinnyi bose bamaze kumva APR iri kugura, yaba umuzamu, yaba nimero 5 ndetse yaba na nimero 6 Tadeo Luanga. Aba bakinnyi APR iri kugura nabo baza kuvuga uyu munsi. Telefone yampamagaye imbwira ko ari abakinnyi bakina muri zone zisatira batayizamu. Igitekerezo ni kimwe, iyi linye hagati mu kibuga nuko uvuye ku muzamu abari hagati nimero 5 bari hagati 6 bari hagati 9 bari hagati 10 bari hagati. Abo bakinnyi babita uruti rw'umugongo rw'ikipe. APR irashaka gukora icyo bita backbone y'abanyamahanga, colonne vertebrale y'abanyamahanga. Donc abakinnyi bahagarara hagati baba ari abanyamahanga, wenda abanyarwanda babe bari mu mpande bo kubakiraho mu mpande. Ni nayo mpamvu mu mazina Rwanda bagiye kugarukaho abanyarwanda beza bo mu mpande ya APR itari bwemere kubatakaza. So rero icyo ni icya mbere. Icya kabiri, ku muzamu Pavel, uyu muzamu yabonye kora ya mbere muri ekipe nationale ayihawe na Claude Leroy. Icyo gihe mwibuka ya kipe yateye Amavubi Maga, cyagiye 2014 igikombe cya Afurika. Kongo yagiye icyo gihe baduteye Maga kubera ibintu bya Dadi Birori. Uyu muzamu yari afite imyaka 19 icyo gihe, wabibara nawe, n'afite 28 ubu. Mu myaka 9 ishize ubwo yari afite imyaka 19, right? Uyu mukinnyi akaba kuva icyo gihe yarahamagaye, yari ari muri squad yagiye gukina igikombe cya Afurika bari kumwe na Claude Leroy. Icyo gihe akaba ari umuzamu umusimbura 2014, ubu yamaze ku muzamu wa mbere, yicaza abazamu bakina hanze muri Congo Brazzaville. Donc equipe yabo nationale ihamagara abazamu bavuye hanze, ariko nabo arabicaza. Uyu muzamu akaba amaze imyaka 9 mu ikipe y'igihugu, akaba muri iyo myaka 9 amaze 6 muri yo ayimaze ari umuzamu wa mbere ugenderwaho wa Congo Brazzaville, kapiteni w'ikipe ya Shani. Hanyuma kugira ngo mbe ari umuzamu utoroshye, akaba icyo gihe muri icyo gikombe cya Afurika nubwo yari umusimbura,
banaviremo mu matsinda ko bari mu itsinda rimwe ndabyibuka na Libya na Ghana ndetse n'igihugu cya Ethiopia na Ghana zirabatsinda banganya n'igihugu cya Libya bavamo bafite inota rimwe. Nta gushidikanya ko umuzamu ugize iyo consistency igana mucyo umaze iyo myaka afata ku ikipe y'igihugu nka Congo. Impano ye Claude Rora yabonye akiri muto agifite imyaka 19 ni umuzamu uri talented akabiyindesho ye abazi Cristiano Ronaldo kuri areshya nuko umuzamu areshya kuko Ronaldo amusumba santimetero imwe burya mujya kuri Ronaldo afite 1.86 afite 1.85 so fata Ronaldo kumuza areshya ni kumuzamu apeza uyu mudefanse none yitwa Ngweni Ndasi Kadianga akina ikipe ya Rivers United mu gihugu cya cya Nigeria murayibuka ikina na Rayon Sport. uyu mugabo nabonye namaze kubona yamaze gusezera muri ikipe yamaze kwandikira ubutumwa bw'uko abasezeye agiye kwerekeza muri ikipe ya APR Football Club ariko kwizigira mbega umudefanse mbega myugariro nibo barebare donc taille ni ya Virgil van Dijk babagabo barebare b'imbaraga b'amatako b'inzansa nk'uko rigana akunda kubivuga barebare ni umugabo mu by'ukuri ni umurinzi nyine mucyongereza cyiza baravuga ngo bakunda kwita mu kilatini ngo ni Colosseum ni inkike z'Iyeriko nyine ni rwa rukuta wakubakiraho undi mudefanse rusanzwe ari wese ariko umufite ari inyuma ni Saliba ni Virgil van Dijk Sergio Ramos ni ba Ruben Dias b'abadefanseri abongereza babita robust defender abenshi bajya bakunze kuvuga yuko ari abakomanda nyine bakomanda defense donc ikikwereka ko ari umudefanseri mwiza usibye n'igihagararo cyiza afite nawe ni muremure metero 1.45 akaba ari umuntu ugeze mu myaka myiza yo kudefanda nyine muri hejuru y'imyaka 25 ntabwo yari yuzuza yavutse muri 1991 afite imyaka 32 yavuze tariki 15 hari undi mu Kameruni bajya kwitiranwa abatandukanye ku izina rimwe niyo Wikipedia yakunze kwerekana ukurikirane neza roya witwa Ngweni Ndasi Kadianga ni umudefanse aperfecte no muri Rivers ni we yavutse muri 1990 hari izivuga 20 aho bavuga 20 ni muri transfer market kuzabikoze muri transfer market ariko hano ngira ngo iyi ni transfer market right Wikipedia nawe nibwo bavuga ko afite imyaka 29 ariko ni igaragaza ko afite 32 ni imyaka ibyo ari byo byose uyu mudefanseri icyo kumushima gikomeye ni iki ngiki donc ikintu cyaha abantu icyizere ko ari umudefanseri ukomeye. Iyi sezi ishize yahamagaye mu ikipe y'igihugu 2015 ya Cameroon. Iyi sezi ishize rero yatowe nk'umudefanseri mwiza w'umunyamahanga ukina muri shampiyona ya Nigeria. Wow, ni umukameruni yatowe nk'umudefanseri mwiza ukina muri shampiyona ya Nigeria akaba ari muri ekipe ya Rivers yakinnye amatsinda ya Confederation aho bari kumwe n'ikipe ya Young Africans mu itsinda ryatsinda Yanga yayoboye ijya gusohoka ijya no kugera kuri finale bari kumwe mu itsinda urumva kandagiye mu matsinda ya Confederation atorwa mu defenseur mwiza umunyamahanga ukina muri Nigeria. Ikindi Nigeria ni igihugu cyuzuye impano kujya gufata umukinnyi mu ikipe ya Rivers ikomeye w'umunyamahanga bakamutereka muri defense yabo nuko ari cyo bamubonyemo bidashidikanywaho ni umukinnyi kuri palmarès y'uyu mukinnyi ikikwereka ko ari umukinnyi ukomeye cyane kandi navuga ko ufite profil ihambaye. Urareba kuva yajya muri Spotlight muri 2015 nta kipe yoroshye yakiniye mu bihugu bya Misiri, Nigeria na Cameroon. yazamukiye muri ekipe yitwa Jala Kwana yo mu gihugu cya Cameroon akomereza muri Unisport Bafang n'undi mu gihugu cya Cameroon. 2018 nibwo yageze muri ekipe ya Union Douala yo mu gihugu cya Cameroon, ekipe ikomeye hariya. 2019 ni nejo muri delegation ya Covid yakina ekipe ya Koto Sport Galwan, ekipe yo muri Cameroon, ekipe ikina Champions League na Confederations Cup uburyo buhoraho. yahise agurwa n'ikipe mu gihugu cya Misiri muri 2020, ekipe ya CR Al Ocheima yo mu gihugu cya Misiri. Nibwo rero yahabwa yajya muri ekipe ya Kano Pillars yo mu gihugu cya Nigeria, murayizi ikipe n'izina rizwi, et puis aza kwerekeza muri ekipe noneho ya Rivers United, ekipe n'ubundi yarasanzwe akinira arimo arasezera uyu munsi agiye kwerekeza mu gihugu cy'u Rwanda. Umukinnyi wa nyuma ni usa n'abaho abantu bashidikanyijeho tugiye kuvugaho Rugangura agahita
amanuka Rugangura yahise asaba umwanya wo gukora murabibona yuko ahuze cyane bari kubona kuri telefone afite ibintu bise biza byongera ku byo yari afite asaba yuko ariko tubanza hanyuma bakaza gukurikiraho n'inde Lorenzo umukinnyi wa gatatu uzakina nimero 6 umukinnyi wa gatatu uzakina nimero 6 yitwa Tadeo Luanga abantu benshi bamenye cyane akinira ekipe yahariye mu gihugu cya Uganda ekipe ya Vipers bakunda kwita The Venoms cyangwa se nyine umara bw'inzoka uyu mugabo yavuye hariya ajya muri Simba Sports Club akina Simba Sports Club uyu mugabo kandi noneho kuri ubu ngubu ekipe yarukagamo ekipe ya AS Artasari yo mu gihugu cya Djibouti ekipe yagiye ihuza abakinnyi basa n'abakuze ariko bafite amazina mu myaka yashize barimo Alexandre Song irimo iragenda irekura bamwe na bamwe mu bo rero irimo irarekura harimo Tadeo Luanga avuga imyaka 29 y'amavuko afite kapsi 17 muri ekipe nationale ya Uganda ku myaka 28-29 wavuga yuko wenda atari nyinshi kuko nubwo Uganda ari igihugu giye gukiza umupira ariko ntibikabije cyane gusa nifashishije umunyamakuru witwa Saddam Mihigo abenshi bazi bakunda kwita Mkude ni umwe mu bantu nzi ko baguye ikintu cyo muri Tanzania cyizewe neza burya umuntu naba uzi ko nta kantu yakurusha ni byiza kumukotinga iyo yaguhaye ikintu yambwiye ati Tadeo impamvu ikipe ya Simba batumvikanye neza igahita muri korosezo ya mbere akenye abanzamo iya kabiri arya benshi icyo kintu cyo kuvuga kigiye gukora kompetisiyo abantu batangiye kuzamura bavuga ko atise niba yaravuye muri Simba asa nk'aho bamurekuye ku bwende bwabo akava muri ekipe ya Artasari kuri ubu ngubu isa nk'imurekuye ku bwende bwayo akaba atari fast pick muri ekipe nationale muri imyaka 2 ishize ese ntabwo yaba ari flop yararangiye icyo kintu ugiye kuvuga cyangwa gukora urwo rujijo yes icya mbere bavuga ko Simba uburyo yifuzaga gukina yashakaga kugira umurekiperateri umwe donc nimero 6 ariko ukina ibyo bita solo nango gukina ari wenyine urekipera none abandi babiri bagakinira imbere ye nuko nimero 8 na nimero 10 bagakina abajya gusatira hagasigara umukinnyi umwe urinze defense abantu babyumva hari igihe abakaseri baba ari babiri hari n'igihe aba ari umwe ahubwo abataka mu buryo bw'offensive ari babiri icyabaye rero ubwo nuko ngo bo bashakaga muri recuperatero sasa Saddam Mihigo yambwiye ko ikibazo cya Tadeo Luanga ni ibintu bibiri ikipe itamukundiye wumva ko ari ku mwaka wa mbere bari baramukunze ku buryo Barca Mpenja yari yaramwise Tadeo Luanga engineer yamufataga nyine nk'umuntu kabisa uba wubatse mediane engineer nyine so afite ukuntu akunda kugira ukuntu akina n'abasa n'uyigira imbere gato bigatuma atumwanya noneho tumwanya ko agira batanazo gukina ajya imbere yajya kugaruka kurekipera agasa n'uri guturuka inyuma y'umukinnyi yagiye kwaka umupira agakora amakosa menshi donc akora amakosa menshi akabona amakarito menshi icyo Simba yabonaga kidahuje n'imikinire ya ni umukaseri ukora amakosa menshi icya kabiri avuga ko ni umukinnyi mwiza ariko wakinana n'undi bakaba ari nk'abarekiperateri babiri donc bagakina bateganye umwe yazamuka undi agasigara niba Tadeo azamutse mugenzi we agasigara na mugenzi we azamutse Tadeo agasigara donc kumuha inshingano zo kurekipera ari umwe byamugora ariko iyo babikoze ari babiri nk'uko muri ekipe nationale ya Uganda iyo yahamagawe akenshi iyo yakinaga bamukinishanyaga n'uwo bita Halid Aucho wo muri Young Africans uriya musore ukinisha imoso bagafatanya ari babiri kandi bikagenda neza so rero aperi biri no mu mpamvu duhise tujya kuri Rugangura zituma idashaka kurekura Umugisha Bonheur Casemiro karimo kugura n'undi mukaseri wa gatatu iraza kwifata bafite ari batatu yes bashimira Imana Ismael Pichu twari twavuze kuki kuri Pichu twari twavuze kuki kuri Pichu batatu twari mwavuze ko ari agomba kwinjira muri telefone twavuze ko Pichu bimeze bite mwavuga twaravuze ngo hari umukinnyi umwe w'umunyamahanga bakinaga mu Rwanda byavuye kuri radio cyane hari umukinnyi umwe w'umunyamahanga ukina mu Rwanda uzagurwa muri APR ugomba kugurwa muri APR uwo mukinnyi w'umunyamahanga namubajije umuntu witwa Pichu nawe yayisunzamo kuko nari navuganye na Axel Horaho abantu barabizi ko niwe uhagarariye Casemiro Axel Horaho arambwira ati nibyo hari ama offre ya Casemiro ndavuga ambo niba Casemiro agiye gusohoka rero birashoboka ko APR yahita imusimbuza Pichu niba izagumana umukinnyi umwe w'umunyamahanga uyu muntu rero yarambwira ati se si umukinnyi mwiza mubyibuka amagambo ye narayavuze si umukinnyi ukomeye atase hari ikipe itamushaka ndavuga ni zamushaka ati rero ibanga rya APR naho riri nawe heraho nuko muko byari bimeze byasekeye nuko rwose twabivuze nta n'iminsi ibiri ishize tubivuze ubwo rero
birashoboka ko na picu yakwinjira mu gihe biri aho rero njyewe imihoho yanjye nyihaye rugangura twizere ko ibintu biri ku murongo abantu mwavuganaga mwasozanyije ndumva ubutasi bwaguhaye ibintu. ni abakinnyi bane ariko mwatubwiye ko hari abanyamahanga bari tayari kumanuka. urebye nk'uko riganeye abikomojeho urwo rutirigongo nk'uko mwabivugaga uyu munsi rero haraza gutangazwa cyangwa se haraza kumenyekana abandi bakinnyi bagera muri batatu noneho ba rutahizamu ba rutahizamu rwose umunsi nibo baza gutangazwa. aya makipe rero y'igisirikare ikintu cyitwa amakuru biba bigoye rimwe na rimwe kugira ngo abantu bayamenye, ndetse rimwe na rimwe niyo agiye hanze n'ubu ubwo wenda abantu batayimenya ariko hari ababibazwa, ariko natwe tuba twagerageje. So muri abo bakinnyi batatu ba rutahizamu nakoresheje maneko no kugera ku mbeba z'indani, ariko nabashije kumenya izina rimwe muri batatu. nabonye izina ry'umunyakameruni, urumva uyu mugabo ndagira ngo mugarukeho. Cameroonian 95% ari muri EPR. yitwa Lambert Gweme Ahayina. Gweme Ahayina yavutse tariki 7 z'ukwa 9 mu 1998 avukira muri Cameroon, imyaka 24 y'amavuko. akaba uyu nguyu yarazamukiye muri ekipe ya Koto Sport yigarwa iwabo muri Cameroon, hanyuma yakiniye ikipe ya FAR Rabat, urumva. ariko mbere yuko aza muri FAR Rabat muri CAF Confederations Cup sezo ya 2020-2021 yabaye umwe mu bakinnyi batsinze ibitego byinshi cyane muri iyo sezo. yatsinzemo ibitego bingahe? Ibitego 4. ndagira nkubwire abamuje imbere. icyo gihe uwitwa Ben Malango wa Raja Casablanca nawe waratsinze byinshi. yaratsinze 6. Ben Malango Mukongomani. Sofiane Rahimi wa Raja Casablanca nawe umunyamaroke yatsinze 5. Lambert Ahayina Gweme wa Koto Sport icyo gihe atsinda 4, yanganyaga n'undi mutarama witwa Ibrahim Adel wa Pyramids n'umunyamisiri, urumva. yabaye muri ba top scorers yagiye muri FAR Rabat avuye muri Koto Sport. nababaza ikibazo ikindi irushanwa APR yitegura rya Champions League yararikinnye arayizi azi na Confederation. nababaza ikibazo top player muhuza ibintu bipfa kugwaho. muribuka correspondance APR yagiranye na FAR bajya kugura umuntu witwa Mangwende, murabyibuka? mwaba muzi umuntu wakoze kontra ya Mangwende donc amufasha mu kudoda kontra ye muri FAR Rabat? mumbabarire hatagira umuntu uvuga izina, mumbabarire ndabizi abantu ngenda buzi ibintu abantu barabyumva. muzi se aba umuntu wagiye muri negociation za Adil Eradi Muhammad kugira ngo APR Adil bikarangira hanze n'amafaranga 250 bamuhaga bikarangira nayo yabuze aguye uruheme. mwaba se hari umuntu mwabonye wagiye muri Maroc mu minsi ishize? murabyibuka cyane yose ku buryo hari n'ubufatanye bushobora kuzaba hagati ya APR n'ikipe zo muri Maroc. Logar wo ngo mvuze kuko ni n'umuntu uri aha ngaha muri iki kigo simvuga izina. ni metero nke uvuye aha nicaye. ni metero nkeya uvuye hano. ari muri iki kigo. ni umwe mu bantu bafite connection n'abantu bo muri Maroc babarangiye uyu mukinnyi APR imanuye. donc barabwiye ngo nyamara hari umusore w'umwirabura twatunze hano muzima, nyuma tuza kugura abandi bakinnyi aragenda, ubu ari muri Cameroon wabo, ariko ni umukinnyi muzima. mwareba uwo muntu tubyibutse nawe wanditse ama-invitation y'aba bakinnyi bari kuza hano i Nyarugenge. twikomeze. hanyuma uyu muvandimwe Lambert Gweme rero Ahayina ndagira ngo nkubwire ko yahamagawe no mu ikipe y'igihugu ya Cameroon, ubwo ikipe y'igihugu ya Cameroon yateguraga umukino wa Mozambique.
urumva ubwo byari mu ikipe y'igihugu ahangaha. Hanyuma nanagira ngo mubwire ko ikipe ya FAR imukura muri koto yamuguze y'ibihumbi 50 by'amayero. ndabona market value barimo baramuha miliyoni 100. urumva Ibihumbi 100. yamuguze ibihumbi 50 by'amayero. Ariko muri icyo gihe FAR yamushakaga, nagira ngo mubwire ko ari amakipe muri Turukiya no mu Bufaransa arimo nka ekipe ya AG Auxerre yamushakaga. Warongeye n'uvuye mu kipe arajya n'uvuye urwego rw'umukino. Lambert Gweme Arayina Afite metero 182. ni tari nziza cyane ku bantu. Akaba ari foru cyane mu kuguru kw'ibumoso. niko akinisha Watsafiri. left attack center forward. Hari umunyamakuru ukomeye cyane w'umukronikeri wo muri Cameroon witwa Martin Kamusi Mim. We yamwise Eto wa Cameroon. Subiramo iryo zina Martin Kamus Mim. Wow. We aravuga ati Neto rwose urebye imikinire ye akina nka Eto. Rutahizamu nimero 9. 9 Center forward. full striker. Babita abavasante. Attack center forward. Wangu agomba Kinjira kuba ibyo bigomba kwita Axel. Mbere ko tujya ku bindi Lambert ita Gweme kumuhuza na exit ziri muri APRFC. Donc abakinnyi miragenda isora kugira ngo batange umwanya kuri abakinnyi. Dore rero, wenyine yamenye muri batatu n'uyu wenyine babarira. Abandi babiri baraza kubamenya. hari umutaramu witwa Mihigo ni umunyarwanda wo muri Cameroon. arambwira ngo Lambert Ayina ni igifaru kiremereye cyane. arambwira ati pied gauche magique, ati ni za moso ku bantu bari bazi abantu bitwaga ba Antonio Reyes muri Arsenal 2004. Jose Antonio Reyes nibo abantu baguhamagara akakubwira ati nta kibazo bariri mu maguru nyegera, come closer please. Oh la la. agucenga muri santimetero ara Messi. ati ni babataka box pocha ufata bara akayikura ku ruhande akayitanga ku rundi akinjira box bakayimugarura vundereza no byicira sinzi rucyanye ngo muzishyire imigozi mu gikombe. Regional wari waranezerewe utsindirwa na baonana. niba kuvugura standard ikine Mwibuke iryo zina. standard n'izivugurwa zakira abantu bashya. Lambert Gweme Arayina. exclusive muri radio Rwanda rwa Axel Arayimanu. urumva. Hanyuma rero mu basohoka twihutisha, ndabona Pierre nawe mu kanya tumwakira. urumva mu basohoka ngira ngo mwabonye ngo yakinnye no muri Iraq, right? yakinnye muri Iraq. Nabyo shampiyona ya Iraq mutayisuzugura, ni shampiyona iri muri shampiyona za mbere 70 ku isi. Iraq ikintu gikombe cy'ikinisha bene gihugu. Mudasuzugura shampiyona ya Iraq. ubu hari umuntu yumvise agatekereza ibintu by'isasu. yakinnye muri Iraq mu ikipe yitwa Karbala Sports Club. yego Iraq ni shampiyona iri muri shampiyona 70 za mbere ku isi. Hanyuma ngira ngo mwabonye ibintu byavuzwe ku muvandimwe witwa Gilbert Mugisha ndetse na Nshuti Innocent kujya muri Oman. urumva aba bavandimwe bagaragaye kuri page ya Instagram y'ikipe yitwa FC Al Nahda yo mu cyiciro cya mbere muri Oman. Nitwa igikombe cya shampiyona. Al Club. Bamwerekanye rero umuvandimwe rwose witwa Gilbert Mugisha. Ni ibintu banditse mu Cyarabu, urumva berekana utuvideo twe, ariko ni Rwanda International Gilbert Mugisha joins the progressive elite. Welcome Mugisha Gilbert. Ku rubuga rwa Instagram rw'ikipe FC Al Nahda ndabona bakurikirwa n'abantu 21,000. Ni ikipe mu Romania mu cyiciro cya mbere. Ukuntu rero ibintu bya ubundi abakinnyi bane ngiye kugarukaho. Bari muri gahunda zo gusohoka muri APR. Uyu mukinnyi Mugisha Gilbert nakunze cyane video bamukoreye bamwanonsa. Mani bafashe video ze muri equipe nationale no muri APRFC bahuza na video zo muri Visit Rwanda, donc mu birunga inyamaswa muri parike zo mu Rwanda bamukorera kamasho nziza cyane yo kumwanonsa kwizigirangira ngo urayibona kuri page ya Instagram y'ikipe ya Al Nahda. Bamukoreye video nyine iri official kandi mu buryo bwiza cyane yamamaza mu Rwanda. Really nice. Axel ibintu by'abamugisha mutarabivaho. No one 1,000 uraza kugenda unyuzuza gake gake. Umuntu witwa Mugisha Gilbert n'umuntu witwa Nshuti Innocent na video ya Nshuti muri kwibona hirya gato. Ni ya Nshuti iriho
iyi kipe ya Narda kuri page yabo Instagram nyine babirangije bavuga ko ari abakinnyi babo. Hanyuma tukibariho aba bahungu bakoze icyo bita imbanziriza masezerano. Dore bisobanuriye neza ikintu hano abakinnyi bakoze nicyo bita pre-contract cyageranye n'icyo bita verbal agreement kuko urumva ntabwo bari gusinya batarajya muri iyo mari ni ibintu byoroshye kumva aba bakinnyi byari biteganyijwe ko bagomba guflyinga bakajya muri iyo mari bagasinya amasezerano yuzuye donc habaye kumvikana baravugana tuzahembwa ya muzatugura bizagenda cyane ko nka Gilbert we yarashoje ntabwo rero we yari afite ibindi bimuzitira byinshi. ejo bundi narabwiye ko arimo mu biganiro n'ikipe yo muri Espagne mu cyiciro cya kabiri ikipe yitwa Leganes. Ikintu cyabaye rero muri Spain aba bakinnyi ya PL kimara kumenya ko ikipe yamaze kubatangaza barabahamagaye barababaza bati bahuriye kuri hoteli imwe ku munsi w'ejo baza mwabana mwe iyi kipe mwamaze gufata amafaranga ya donc transfer yanyu ubu ngubu yabagonga donc mwamaze kugera ahantu mwamaze kumvikana byose abana batoya nta kintu cyabo twari twagafashe ni verbal agreement twemeranyije twari tugiye kujyayo ngo dusinye. Abakinnyi batatu niyo mugabo Claude Mugisha Jone Casemiro ndetse na Mugisha Gilbert barafinda abo batatu ejo ku mugoroba bahuye n'ubuzi bwa APR babaganiriza kuri projet ihari ya APR yo kujya mu matsinda barifuza bose kubaha ibyo bakeneye bari guhabwa n'ayo makipe yo hanze ariko bakabagumana. Mwibuke ikintu Van der Sar yavuze yaravuze ngo tuzagura abakinnyi b'abanyamahanga nka 6 cyangwa 7 ariko tunubakire ku ikipe yacu nziza y'abanyarwanda. Niyo mpamvu nta munyarwanda mwiza apeshaka gutanga, niyo mpamvu bashaka batatu kubongerera bose. Abantu bibuka neza itike y'indege ya Bonheur twari twababwiye yagombaga kumucisha muri Kenya ajya muri Tunisia. Iyo tike y'indege barayikansorinze ariko yari iriho cyane barayikansorinze kugira ngo abanza agirane ibiganiro birambuye byimbitse n'ikipe ya APR. Nabo ba Gilbert niko byagenze kuri uwo munsi w'ejo muri hoteli rigana vuze basohokamo nibwo bahuye na Petro avamo binjiramo nibwo bahuye na Petro asohoka Petro n'abamuhamagarariye nibwo bahuye na Petro avuye kurangizanya na ekipe ya APR n'ubuyobozi bwa ekipe ya APR barabyemera mu mitima yabo. Ajyana n'amafaranga ngiye kubaza kano kantu maze maze kano kantu amakuru ya transferi ajyana n'amafaranga ko Rayoni yatangaga 30 hari uwabanuganuza ngamenye ngo Petro yahawe 40 basaba simbizi Petro ibyavuzwe muri izi transfer tuba turi muri transfer rumors n'ibindi byinshi ubwo n'amafaranga abakinnyi babirimo. Petro havuzwe miliyoni 45 imyaka 2 n'umushahara w'icyatanu $45 n'umushahara w'1500 yatangaga 3 bankubise 45 umushahara w'icyatanu baba bakugabye. Wibuke inama twagirireyo ubwo abantu bajya bakora ibiganiro byacu bagakora follow up banasubira inyuma bakabyumva biri kuri YouTube twaravuze ngo aba bakinnyi icyo bari gukora is to buy time mwumva icyo ari cyo bari kugura igihe exploring izindi bashukareyo reyikarangara ari na mpamvu rero yahise imenya ubwenge itangira kwinjira mu bintu bya ba sefu kuko yarataba abarundi banze miliyoni 30 baryamiye ikintu. Petro rwose norusha abana ejo yabonanye n'abantu muri APR n'abayobozi ba APR Van der Sar norusha abana noneho rero ikintu gihari muri APR aze na update twihuta ubwo Petro yagezemo ibyo byose byarangiye n'uriya munyakameruni byose hanyuma APR atangira imyitozo kwa gatanu urumva kwa gatanu ari nabwo bari gutegura gupanga gahunda zo kwereka abo bakinnyi na staff nshya ko muri staff mwarumvishe haravugwa byinshi cyane naraye ni posting ibintu kuri Instagram abantu barasara barasizora kandi nisurizaga abantu baravuga ati ibyo bintu uhuje na APR ni ibiki urumva murabibonye mu kanya bisohotse byuko ngo witwa Mukasa ashobora kuba umunyamabanga mukuru wa APR. Mukasa ni umuntu w'umunyamupira nawe wabaye muri Jeunesse aba muri Kiyovu Lorenzo arabivuze urumva. Hanyuma rero APR iratangira imyitozo kwa gatanu hanyuma APR mbere yo kuhura na Rayon Sports kuri Super Coupe tutaramenye neza nayo igihe byizabera APR iri gupanga pre-season muri Tunisia no muri Maroc rwose ibyo byo ni ibintu biri kuri gahunda muri Maroc bimeze Tunisia na Maroc APR igomba gukora pre-season iri kumwe n'izi nkuba zose uriya muntu uri muri etranye zacu iyo ni kubitisa yuti ndavuga nti urantanze urananyemye iyo ni APR mbona igifaransa akamenya icyongereza akamenya igiswahili akamenya icyongereza n'ikigifaransa iyo ni APR
bakaba ari n'umwana avutse ku mugabo wa mukinnyi mwari mumaze kuvuga mu kanya muri Rayon Sport amaze gusinya arasinya mu kanya birarangiye nawe reka tugaruke tuze muri Rayon Sport turaje